guha ikaze na none wowe mukunzi wa Mama Sharon Official ndetse na Kwizera Yesu TV hanyuma turagusuhuje aho wibereye hose bakunda kuvuga ngo aho wiparikiye kuvuga neza mu izina rya Yesu hanyuma reka kuri izi kamera zombi urahabona abantu benshi reka tuvuge ko turi benshi kuko abarenze umwe kandi na Yesu abari kumwe nawe ku ruhande duhereye hirya tuhafite umupapa Dr. Pastor Kanyabigega ku bantu bamuzi nuko nguko ntahinduka ntarahindura isura n'amazina araberewe mu marinete ye meza n'igitwenge cyo cyiza yambaye ikoti ryiza byose ni kubera Imana akurikiwe na mama Pastor Kanyabigega nanone nawe ameze neza araberewe mu ikanzu nziza hari wavuze ngo agamakanzu bagakuraga he agamakanzu gamaga he muraberewe neza cyane hakurikiyeho umuvugabutumwa mama Charlene mu gitenge cyiza cyane nde ntabwo nibeshye wasanishije ku rukweto kugeza ku mutwe ntabwo ajya ripfana no mu kanwa mwishinya harimo umukara nabyo birahuye uriya n'umwenda reka nabyo ni ubuntu bw'Imana impande yanjye hari umuvuga gutumwa mbere kanzu nziza n'inkweto z'umweru n'ibitenge ariko sinze aho babikura ibi bintu yitwa Josiane nawe turamwakiriye turamusuhuje cyane njyewe nitwa Dani nsanzwe ndi umufatanya bikorwa n'abantu benshi hano aka kanya nanjye ngaragaye hamwe n'abanyamavuta atandukanye mama Sharon ari kuvuga ngo n'urukweto umweru ngurunguru n'agakapantaro kahinya gacupa hanyuma turahaye ikaze twese turabakiriye hanyuma reka nsabe papa abanza dusengere Imana Amen. Mwami turagushimye kubwo umwanya mwiza uduhaye tukaba tugiye kuganiriza abantu benshi cyane bari kuri iyi si tuzi neza ko ijambo ryawe ari ryo kujya by'umwuka kandi rifasha umuntu wese uryumvise mwami Yesu tuguhaye ikaze muri iki kiganiro kugira ngo tuvuge ibivuye kuri wowe kandi rifashe imitima ya bose abazatwumva mu izina rya Yesu Amen. Ngira ngo ngiye kubatungura mu nsanganyamatsiko y'ina mushobora kuba mutazi ariko mu bihangana twese turi abantu bakuru mu radusubiza. Yego. Reka nifashishije ibyanditswe biri mu rwandiko rwa kabiri Paul yandikiye Timoteyo ibice byaho bitatu mu rwa mbere. Iyo uhereye ku murongo wa nyuma haravuga ngo uhine bibiri buteye ubwo bagwa mu minsi y'imperuka ahangaha iyo mpageze mu Masharene abyumva vuba cyane kuko afitemo filime imaze kuba ubukombe. Hanyuma ku murongo wa mbere haravuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Hanyuma bishingiye kuri uyu murongo iminsi y'imperuka tukaba twarayigezemo ese ibihe birushya birahari. Hanyuma ibihe birushya birushije abantu ndashaka kumenya ngo menye ni ibihe birushya twaba turimo byagira uruhare ku itorero abanyetorero abakirisitu bakaba bagwa bakaba babivamo bakaba bavuga bati ibi ni ibiki bikabasha kuba byakura umuntu mu byizerwa n'ubwo bidakwiriye kwavamo ariko bikamuhungabanya ni muri ibi bihe birushya tuvyo ku rwego rw'umukirisitu w'itorero tugere mu rwego rw'isi rw'abantu b'Imana baremwe n'Imana ni ibintu bishobora gutera ubwoba rimwe na rimwe bigatera no kwiyahura rimwe na rimwe bigatera n'ibindi bibazo ibi bihe birushya byararibishye reka mpere kuri papa n'ubundi niwe mukuru atubanzirize we wanabonye byinshi atubere ibyo bimeze uko bimeze murakoze cyane ubundi mu bintu bitera umuntu ubwoba icya mbere nabonye ni ugutinya urupfu urupfu uburwayi uburwayi budakira hakabaho no gusonza iza rishobora kwica umuntu nayo hari n'ibindi byinshi noneho hakaza n'ibindi bishobora gutuma umuntu ahangayika ariko wenda ntanapfe ni nk'ubukene ubukene bwagutera ubwoba umuntu agatinya gukena kandi abantu benshi usanga bashakisha n'uburyo batakena abakize batinya kuba bakena abakene nabo bashaka kuburyo bava mu bukene iyo ntambara imeze gutyo nayo ituma umuntu ahangayika ngo ushakisha imibereho ushakisha uburyo wava mu mwanya urimo ukajya mu wisumbuye cyangwa se ushaka uburyo utasubira inyuma aho wavuye ibyo bintu bituma umuntu ahora ahangayitse mbese ubu navuze urupfu ni rwo rwa mbere rutera umuntu ubwoba
ubukene bukazamo mu buryo bwa stress bituma umuntu mbese agira ubwoba gutinya ejo hazaza gutinya ku bintu bizagenda ejo bo hakaba n'ibindi by'imibereho myiza mu muryango ufite umuryango uti abana banjye bazabaho bate baziga gute inyambaro ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo byose iyo bigiye hamwe bituma umuntu ahora atekereza cyane noneho bigatuma umuntu yajya kure waba udasenga ukaba wafata n'ikibazo kitari cyiza ariko noneho nk'uko turi abakozi b'imana turi abantu badukijijwe hano niba turimuze gufasha abantu gushaka umuti w'ubuzima muri rusange ku buryo umuntu yabaho muri iyi si isi niho ibintu byinshi bibangamiye umuntu ariko umuntu akayibamo atafata icyemezo kibi kubera ibanga dushobora kuba turibuze kuvuga byaze kuziganisha kuri Yesu no ku ijambo ry'Imana navuga papa aha ngaha iyo ibi bintu ni ibintu bigoye isi ndetse byugarije n'itorero ariko iyo tugeze mu buryo bw'abakirisitu usanga bavuga bati no ntugahangayike Yesu ahari Yesu yarishyuye hanyuma nubwo Yesu yishyuye Yesu ahari bikuraho ku buryo nta kenda bikuraho ku buryo nananirwa gutekereza hari n'igihe tujya hamwe na rimwe nigeze rimwe mpubukana umuntu ambwiye ngo ariko ndondora ngo ngo nibindi nitekereza namwe ntitekereza wowe urantekereza ngo nihane ngo kwitekereza namwe nta cyamfite nge none se nitekereza urantekereza hanyuma papa ibi bintu turi muri ubu bibi ibi bibazo biriho na Yesu umukirisitu abigendana mu gute n'Imana ubundi ntabwo turagera mu ijuru turacyari mu isi yego buriya Yesu yagiye aduha akora ibintu bituma tubasha gutekereza iyo ufite ubwenge kureba ubuzima bwa Yesu ukuntu yabayeho n'ukuntu yakoze umurimo hari byinshi wamwigiraho kuko Yesu yigishaga abantu akabigisha abantu bagatsindwa bakihana bagahinduka ariko akavuga ati abantu bakeneye no kurya agatubura imikate ati noneho murye yabaye ijambo ry'Imana yibutse ko ninda nayo ikeneye ibyo kurya ndetse abarwayi muri waka akabakiza kuko n'abantu bati byose barahanitse bararwaye bari kuribwa cyangwa bafashe nubwo ngo turacyari muri sisiteme iby'umwuka n'iby'umubiri byose bituranye byose ugomba gukora ekwilibre agakiza ntigatume wumva ko wavuye mu isi ariko no kuba mu isi nabyo ntibiva kuvana mu gakiza bisaba ubwenge kumenya gukoresha ibintu byombi bigakora neza ariko cyane cyane kureba ko Imana ihabwa icyubahiro muri rusange impande yanjye reka nakira umubwiriza butumwa Josiane hanyuma muri ibi bintu biteye isi biteye impungenge hari ibyo papa yavuze ariko nawe ushobora kuba ufite ibintu ubona ese ubona umukirisitu akwiye kubihagarara mu gute kugira ngo aneshe yego murakoze mu by'ukuri isi yugarijwe n'ibihe bigoye n'ibintu n'abana batoya biri kugeraho ni ibintu n'abasaza n'abakecuru biri kubakoraho ku byiciro byose bishobora kubona neza n'amaso y'umubiri pana y'umwuka k'isi yugarijwe n'ibihe bitoroshye ariko nk'abakristo rero reka tuba ariko tuvuga nk'abakristo ni gute umukristo ashobora kwitwara muri iki gihe kigoye mu gihe isi yugarijwe n'ibyorezo mu gihe isi yugarijwe n'ubukene kuko ubukungu bwamanutse kubera ibyorezo mu gihe isi yugarijwe n'ubwihebe bukomoka kuri ibyo byose no gutinya mbese nk'uko pasiteri yabivuze uburyo gutinya urupfu nabyo nyine abantu ubwo bwoba bushobora kuza bukagutera mbese urupfu rugatera ubwoba abantu kandi koko bifitanye isano nk'ubu iki gihe turi mu gihe ibyorezo cyangwa nka corona covid muri kubona uburyo yahungabanyije abantu yahungabanyije isi ariko hari ukuntu abakristo tugomba twayitwaramo ni gute twakwitwara muri iyi si yugarijwe n'ibyo bintu iterabwoba ry'ibyo byorezo n'ibindi n'inzara n'ubukene
njye numva nta kindi cyashoboza umukristo uretse gusenga no kwizera Yesu Kristo amina ibyo bintu bibiri ukizera Yesu Kristo ukabanza ukamufata nk'intwari yawe kuko uwo niwe wenyine wabashije gutsinda urupfu yego ararutsinda neza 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 ubwo rwibwiraga ko rumuheranye ubwo satani yibwiraga ko birangiye ariko ngo ageze kuzimu niko ijambo ry'Imana ritubwira ahubwo satani atungurwa n'ibintu atari yiteguye ahita afata urupfa afata mpiri satani amufata mpiri azukana kunesha amina Imana ishimwe amina rero uwo nguwo nitumwizera abakristo munyumva Yesu Kristo nitumwizera mukamwizera iyi si yugarijwe n'ibyago iteye ubwoba nta kizaduhungabanya nge numva icyambere cyadushoboza gukomera n'ugufata Yesu tukamwizera nk'umwami n'umukiza kuko niwe mahoro haleluya niwe mahoro nam ayo mahoro yiwe nayaduha nta bwoba tuzagira Yesu nitumwizera azadushoboza kunyura mu bikomeye ni mu byorezo tuzabitambukamo kuko Yesu ari muri twebwe n'umunyembaraga n'umunyembaraga kandi n'umukiza hanyuma nitumukomeraho twamwizeye bizadushoboza guhangana n'iyi si numva Yesu ari we wadushoboza guhangana n'iyi si hamwe no kwizera Yesu Kristo no gusenga ibyo bintu numva byadushoboza guhangana n'iyi si byugarijwe n'ibi bintu bikomeye biteye ubwoba muri make ndumva ari ubwo buryo nge navugamo murakoze cyane gusenga no kwizera Yesu Kristo hanyuma mama pastor muri ibi byorezo byose ushobora kubona hari ikindi kintu ubona mu gihangayikishije isi ndetse n'itorero muri rusange ariko se hanyuma uko byaba bimeze kose haba ku ruhande rw'umukijijwe ariko no ku ruhande rw'umuntu udakijijwe ibi bintu ubona ko hagera umuntu kubw'ibibazo byamugoye ugasanga yimaritse yishyize mu mugozi uyu muntu nige kiba kwiye kumufasha kugira ngo usigaye utarajyayo cyangwa ushaka kugira ngo ajye yayereke izo nzira nige kikintu wamuha gikomeza umutima we n'ubwonko bwe kugira ngo amenye ko imbere he ari heza yego urakoze cyane Josiane abivuzeho cyane kandi abivuzeho neza mu byukuri hari impano ikomeye Imana yaduhaye ubuzima kandi tugomba kubaho uvuga ngo iyo umuntu aguhaye impano uyifata neza kandi ikakunezeza mu by'ukuri hari ikintu Imana yaduhaye kandi gikomeye Imana yaduhaye ubuzima iduha kubaho ndetse mu itangiriro bivuga ko rwose Imana yatwifurizaga ubuzima bwiza kubaho neza muri Edeni murabizi ko byari ibintu byiza hanyuma Satani nyine n'umwanzi w'ibyiza ashaka kuburizamo umugambi w'Imana wo kugira ngo abantu babeho neza rero na bugingo n'ubu Satani we ashaka kuburizamo buryo umugambi w'Imana ashaka kubuza abantu ubuzima bwiza ariko gahunda y'Imana irakomeje yuko abantu babaho kandi bakagira ubuzima bwiza nubwo turi guca mu bikomeye ariko umugambi w'Imana ku buzima bw'umuntu uko abantu babaho ubuzima bwiza niyo gahunda y'Imana nibyo Imana ishaka Imana itwifuriza ubuzima bwiza noneho ariko Satani nawe ni umwanzi w'ibyiza niyo mpamvu buryo ahora arogoya nyine imigambi y'Imana nuko ba mu by'ukuri turi ku rugamba rukomeye turi mu mugambi w'Imana kandi mwiza hakaba na Satani turwanya abantu bamenye ko mu by'ukuri turi ku rugamba kandi ko tugomba kunesha kuko umwami Yesu yaranesheje abantu ntibice rero ngo badamarare ni ukuvuga ngo nyamunda kubivuga abantu babakwiye no gufata igihe cyo gutekereza ibi bihe turimo tubyitwaremo gute tubeho gute ntitukemere gutsindwa ntitukemere ko Satani avugiriza impundu kudutsinda oya turagomba kubaho kandi tukabaho neza kandi turagomba kubirwanirira turagomba no kubiharanira tugomba kubiharanira ni nayo mpamvu nshima n'ubuyobozi cyane kuko nabwo bwarahabonye abaturage bagomba kubaho neza ni nayo mpamvu duhabwa amabwiriza tugomba gukurikiza kugira ngo tubeho neza abantu ntibakabisuzugure abantu bajye banatekereza
hari ijambo ry'Imana riratuyobora mu buryo bwo kubaho neza tukagira no gutegetsa ibyiza nabwo butuyobora nabwo tugomba kubwumvira kubera ko abantu batumvira ubutegetsi ntuzabuge ngo uri umukristo ngo wasomye bibiliya cyane hanyuma nuragiza ngo usuzugure ubutegetsi ubukishe nuko mu butegetsi bose bishyirwaho n'Imana tuba tugomba kubwumva rero icyo nabwira abantu cyambere ni ukumvira Imana tukagenda n'ijambo ry'Imana ikindi tukumvira n'abatuyobora kuko nabo twifuriza ibyiza ni Imana iba yarabashyizeho kugira ngo batuyobore kandi batuyobora heza batuyobora heza ubwo rero tugomba kumvira Imana ibyo dusaba twumvira ijambo ry'Imana tukumvira n'abatuyobora kugira ngo tubashe kubaho nk'uko Imana ibishaka umugambi w'Imana ni uko tubaho neza turwanye Satani azaduhunga twegere Imana nayo izatwegera icyo navuga murakoze cyane mama Charlotte komaza kanya utuje ushobora kuba waneretswe buri bishobora kugira n'ikindi kirenzeho reka tukwakire nka mama Charlotte ubona ari igiki kintu gihangayikishije nyuma cyangwa se ni ibi ngibi duhari tumaze kubona ariko se nkawe urabona ari igiki gikwiriye gukorwa ku mpande zombi ariko umuntu Imana yaremye ntarusheho kwigirira nabi ku bw'ibihe ubundi Imana ni umubyeyi urutatwebwe ababyeyi ikintu mu binyimana iturusha umubyeyi yego ijambo ry'Imana riravuga ngo mbese umwana wawe yakwaka ifi ukamuha inzoka oya ngo mbese umwana wawe muri make ashobora kukwaka ji ukamuha nyabarungu oya yakwaka gashya ukajya kumudahira ikiziba bishatse kuvuga ngo Imana ibi bihe turimo yari ibizi kurusha yego uko twabimenye kandi ibi bihe turimo yabitanze igisubizo yego kuko Imana yaremye isi yarizi ibihe ukuntu bizasimburana kugeza isirangira nta kibazo na kimwe turimo Imana itigeze itanga igisubizo ahubwo abana twabaye ibirara n'ibiharamo kibazo hari ibintu bibiri Imana yaduhaye igisubizo cyangwa na Yesu ibintu bibiri icya mbere Bibiliya iravuga ngo mumenye ko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushye bishatse kuvuga ngo naho twasenga gute ibihe bigomba kuba birushye mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushye ariko ijambo ry'Imana rigatanga umuti ngo nimubona ibyo bibaye muzarara ikosa rero dufite ari abasenga n'abadasenga kurara amabyara tunaniye ahubwo dugurya yego twarayakanuye bene wacu baraturiye iyi leta ntakitumariye dore ninuza n'umukire barariye barambara twarayakanuye iri rero ni ikosa ryo kuyakanura gutya gahunda ni gutya yego umuti rero abantu nibatararama muzakomeza mupfe muzakomeza mubabare muzakomeza muhangayike kuko umurongo twahawe ntitugendera ariko niturarama kurarama ashatse kuvuga ntabwo ari ukurara amaguru ahubwo ni ukuvuga ngo ibizananira abami ibizananira abatware ibizananira abatambyi hari umuntu haleluya ibi bihe birushya natwe turi kuri kamera twakubitanye nabyo ndetse tunakubitana nabyo hari uwavuze ngo ntabwo baturusha ibibazo ahubwo baturusha gutaka yego kuko agapfukamunwa wambara na imeri itarakambara stress ufite nanjye ndazifite ariko therefore wowe urayakanuye ngiye gahunda ni ukurarama nkareba isumba byose nishobora byose amina ubwo se nkugire Nina nongeye kukubwira ngo ni mutararama muzarushaho kurira muzarushaho kuboroga muzarushaho guhangayika ni murarame murebe isumba byose yego ibyananiwe n'ibifaro ibyananiranye ibyananiwe n'ibifaro ibyananiwe imbundi ibyananiwe binini ibyananiwe abakomeye hari umugabo ukomeye witwa Uwiteka ubishobora amina amen ikindi cya kabiri twabwiwe tukagitegekwa na Bibiliya ni ukwizera kugira gute kwizera ijambo ry'Imana rikavuga ngo hahirwa bizera ko ibyo babwiwe n'umwami Imana bizagira gute bizasohora ikindi ni ukwizera Imana ariko noneho rero icyizere twari guha Imana twagihaye abantu kandi nimba hari ikintu Bibiliya yaravuze ngo umuntu wizera akaniringira umwana w'umuntu agira atavumwe
ariko muzo kuzo kwizera burya kwizera nimba hari ikintu gishobora kugutunga ukabaho ni ikintu bitakwizera ko nokuri abantu mubona birukira kwa makuza bakirukira kuri ryarimbi ry'abagabo rya nyabugogo ikintu cyose bari kubura ni ukwizera nimba hari ikintu nabonye gikomeye kandi gishobora gutunga abantu ni ukwizera kwizera kwizera n'icyo mbabwiye wari wabona ko umuntu yizera akimukira mu nzu y'ibihumbi 200 nta kazi agira kandi akayijyamo akanayibamo ahubwo ntiyabo akanayishyura babyita kwizera kwizera ijambo ry'Imana rikavuga ngo Imana uko yifashe niko ikomerera nimba ubona Imana ari inyembaraga izaza kukurwanya no kubana nawe ari inyembaraga ariko ubona Imana ari ikigwasha izaza nk'ikigwari kandi ubona si ikigwari wowe ntabwo ari ikigwari Imana nuyifata nka anti izaza nka anti ariko nuyifata nka data izaza nka data amina Imana iturengere yego rero ko sa muri rusange abandi bantu bakora ndavuga ndajya mu ruhande rw'abadasenga bafata Imana bakayishyira inyuma bagashyira ubuhanga n'ububingwa bwabo imbere kandi nimba hari ikosa Imana itazakora ntago izemera kwicyubahiro cyanjye kizahabwa uya abantu babeho baba abanyabwenge bakora ibintu bagire gute ariko banibuke ko mu ijuru hari Imana yabambye ijuru batayifashe igahanika ikirere nta muyede n'umuhereza bari kuko irwanira icyubahiro cyayo Imana ni umubyeyi ku rwego iba yicaye iri kureba umuntu waza kuyita kereka mubura ikazana amatwi ngo yumve ko abantu bari kuyitakira ikabura umuntu uri gutakira Imana barimo baratakira abantu babaho kandi mperutse gusohora icyigisho kivuga ngo tujye tumenya ibyo twaka umwami tumenye n'ibyo twaka umwami Imana kuko n'abagabo bakora ibintu bitandukanye babiri umwami n'umwami Imana baratandukanye yego iyo ufashe ibintu wakatse umwami ukabyaka umwami Imana ukoze amakosa ariyo ufashe ikintu ugomba kwaka umwami Imana ukacyaka umwami umwami Imana agomba kugira ibyabazwa n'umwami akagira ibyabazwa ariko turi gufata n'ibintu byose twakatse umwami Imana tukabibaza umwami tuzategereza rero tumere nk'abantu mbese tumere nk'abantu bashaka amata ku kimasa ntibizavamo ariko ubwo umwanzuro nuko tugomba guhagarara mu cyuho twebwe abamumenye yego yambwira abantu ngo Imana ifite abarwayi ariko ibarwarije mu bitaro bitandukanye tukabaho nk'abakristo tugahagarara mu cyuho cy'isi yego habasenga yego hakabaho gutakira Imana no ku no kwereka abantu Imana tukababwira ko iruhura tukababwira ko Imana abarya bose sabakora oya kuko abarya bose ntago baba bakoze nako kandi tukagashyiramo tukagabanya ubunajyuwa tukabwira abantu ko Imana igira neza kuko imirimo y'Imana twarayibonye imirimo y'Imana twarayibonye imirimo y'Imana twarayibonye twarayibonye ukuntu ngewe nka kera wenda ngira umutayire kera ngira umutayire ntarabwirirwaga nkabura ariko Imana maze kuyizera no kuyikorera wagira ngo ufite akandi kazi ahantu runaka bivuga ngo Imana ifata n'ibidahari ikabiciraho bikabirema kuko Yesu yaravuze ngo yemwe abarushye n'abaremere nimuze musange ndabaruhura kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima abasenga rero n'abadasenga nibamenye ko mu ijuru hari iki hari Imana yego aha ahangaha dusabwe dusa nkaho dusatira n'umusozo hari ibindi bintu biteye ubwoba rimwe na rimwe wenda tutanavuzeho ariko ngiye kuvugaho kugira ngo tuhe n'abantu tukurikiye bakomeze bamenye guhumurirwa iki ni ikiganiro kigira ngo mu bibabaro mu biteye ubwoba umuntu arushaho gukomeza umutima nasomye ijambo ry'Imana muri Zaburi yanditse haravuga ngo naho intambara yambaho no muri yo uzakomeza umutima uko gukomeza umutima kugomba kugaragara gute pastor papa hari hari ikintu kiriho kimenyerewe kimaze kugaragara icyuko akenshi mu banyitorero haba mu ngeri zose z'abakozi b'Imana mu rusengero mu bintu bitandukanye igihe cyose usanga Satani yasumiye Imana iki kibazo bivuge neza
twizera Kristo kwaruwe mwami n'umukiza tukamwizera nuko kwizera twizera Imana kwarishobora byose yego ariko hari ikibazo cy'ubwoba wakigarutseho ese abantu bizera Yesu akabonetse kose bati satani mbayeho ko satana bishaka kandi ari kuvuga Imana ikibazo habayeho gato yereka ndapfuye satana yigambye hejuru uyu muntu Yesu atunze azi imbaraga afite Satani ugasanga abakristo muri misa abadukurikiye murebe cyane abakristo muri no misi bari kupromotinga Satani kuruta Yesu nabonye amafaranga navuye ikuzimu nagiye burayi nabonye visa buriya ni ikuzimu bamujyanye mu mwirinde Satani mu barokore bamushaka wiki kandi twarangiza ngo yatsinze Satani ngo Satani yaraneshejwe kandi ari kubigambo ari abigaruye pastor iki ni cye kibazo urumuhanga urumushumba muri rusange iki kindi ko buvuga kiri wa pastor biri wa promoting Satani kiri mu apostle kiri mu bishop kiri mu bakirisitu ingeri zose uvuye kubisengera uri kuri batuti Imana ishimwe ihimbazwe habayeho gato ariko Satani Imana Satani ugasanga icyo umuntu avuze Satani mu kanwa ke nizo nyinshi kuruta izavuga Yesu iki kintu mu kubera iki mbo ikintu cyane nabanza kubwira abantu batwumva nuko hariho Imana imwe hakabaho n'ibiremwa cyane n'Imana muri ibyo biremwa harimo na Satani Satani ubundi numwe mu bamarayika Imana yaremye kandi Satani nta ni ikiremwa burya abamarayika ntabwo baruta abantu muri ubu buryo tukiremo bw'umubiri usanzwe gutya abamarayika nubwo ari imyuka ntabwo baturuta cyane gutya nabo ni ibiremwa bitari binini cyane nk'uko tubitekereza Satani rero nubwo Imana yamureka agasa nk'ugira akantu k'akagufu Satani ni mutoya ugereranyije n'Imana ntabwo bahuriye rwose ni ikiremwa gito rwose ni umumarayika wigometse udakwiye guhangayikisha abantu cyane none icyo ushaka kuvuga rero gikomeye ahangaha ni uko Satani turakwiye kumuvuga kenshi cyane nubwo tuzi ko hari nk'umwanzi wacu n'Imana kumuvuga cyane bimuha ingufu ibyo dukwiye kwirinda twebwe nk'abakirisitu dukwiye kwirinda kuvuga Satani kenshi cyane kuko uko tumuvuga dusa nk'aho tumubyibushya turamupromotinga dutuma amenyekana dutuma asakara cyane dutuma ab'igihangange kandi ibyo ni bibi cyane tumenye ko Satani ariho ariko twebwe kumuha agaciro kanini twebwe kumuhoza mu kanwa cyane rwose tumuminimize twe kumwitirira ibikorwa byagaragaye Satani ntabwo ashobora byose Imana ishobora byose ariko Satani ntabwo ashobora byose bityo rero Satani twe kumushyira ku rwego nk'urw'Imana ntaho bahuriye rwose ni ikiremwa nk'ibindi byose ni umumarayika nk'abandi wigometse ntabwo afite imbaraga nyinshi ubwo rero ni ukuvuga ngo tuvuge Imana cyane tuvuge Yesu cyane kurusha uko tuvuga Satani ikindi kandi dukwiye kumenya ni uko izina rya Yesu twahawe rifite imbaraga zo kunesha Satani iryo zina iyo rivuze Satani acika intege Satani ahinduka ubusa bityo aho kuvuga Satani cyane tujye tuvuga Yesu cyane tuvuge gukomera kw'Imana tuvuge gukora kw'Imana tuvuge ubushobozi bwa Yesu tuvuge izina rya Yesu Satani rwose tuse nka nk'abatamwitayeho tuzi ko hari ariko twe kumuhoza mu kanwa no kumwitaho cyane iyo dutesha umwanya kuko nawe icyo ashaka ni uko duhugira mu bintu nk'ibyo byo kumuvuga tugata umwanya kandi igihe dufite ntabwo igihe cyo gutakaza igihe gifite agaciro cyane dukwiye guha agaciro igihe imyaka dufite kuri iyi si ntabwo ari myinshi cyane tuyikoreshe neza tuvuga Imana cyane kuruta uko twavuga Satani ikindi kandi abantu bakwiye kutagira ubwoba cyane bwa Satani impamvu tugira ubwoba cyangwa se abantu bagira ubwoba bwa Satani ni uko baba batakoze ku buryo Yesu agira influence cyane ku bugingo bwabo ubundi
burya ugiye ufata nk'ibihe byo gusenga bihagije ugasoma ijambo ry'Imana kenshi ugasenga kenshi ukabagereza kuba mu Mana kenshi Satani nta nubwo ahinduka ubusa uranamusuzugura rwose utarugasuge tumusuzugura dusuzugura agasuzugura k'abadayimoni dusuzugura abadayimoni burya tushobora kubasuzugura rwose tukabafata nkaho ntacyo bavuze ariko kugira ngo bishoboke ni uko tuba dufite Yesu watwuzuye yego ndetse kutwuzura Yesu yatwuzuranye turabyibuha cyane Satani agahinduka ubusa reka tumurenga Yesu yabaye mutoya muri twebwe Yesu ni munini ariko hari ukuntu Yesu ushobora kumuha imbaraga Yesu kumufashe ni kwa we iyo utamuhaye imbaraga nyinshi muri wowe asa nk'umunyantege nke ariko si umunyantege nke kiriho Satani ni ubyibuha icyo gihe ugatinya Satani ukarota abadayimoni nijoro ukikanga imyuka mibi ibintu byose ugasa mu ntera aho arahangayitse kandi nta kibazo gihari kubera ko utatumye Yesu akuzura ngo imbaraga ziri muri wowe za Yesu zitume imyuka mibi inyunyuka ntinyihunge kuko nkunda utwika tugatwika kubera Yesu ubwo rero ibanga nk'uko Yozani yabivuze ni ugusenga buke tudasenze twamera nk'abandi bose ntabwo umuntu wese amenye amaze imyaka 33 mu gakiza niyo kuba umuntu ukunda akirirwa neza 70 ntacyo bivuze udasenze wamera nk'abandi umaze nk'ukwezi udasenga wakamuka ku buryo n'ibyaha byose wabikora byose byaba ibyo ibanga no gusenga kandi dusenga niho nyine tugira imbaraga zo gutinyisha iyo myuka mibi no kutavuga Satani kandi uwo muvuga umushaka w'ikibuzi imbaraga z'Imana ntampamvu yo kuvuga Satani impamvu abantu bamuvuga ni uko nyine imbaraga zindi z'Imana ziba zabaye dushake Imana ibi byo gusenga bibe byinshi tubishakishe ikindi navuga kuri ibi ngibi byo gusenga Mwika Satani nubwo ari mutoya ariko yabaye mu ijuru arahaza ntabwo turagera mu ijuru Satani yabaye yo hano tubanga twinshi azi buriya mu bintu Satani akoresha ni ukutwiba no kutwima umwanya wo gusenga kukurangaza ku buryo utabona umwanya wo gusenga utabyibuka cyangwa se ahaza utubazo dutuma utabona umwanya ukabaho udasenga kubera impamvu nyinshi Satani yagiye azana n'imibereho mibi burya igatuma umuntu udasenga ahangayitse yirirwa yirukanka ashakisha utuzi ugasanga wabuze umwanya wo gusenga icyo gihe ugenda unyunyuka mu by'umwuka Satani akakubyibuhana ubwo rero ni ukuvuga ngo dukwiye gushakisha uburyo Satani tumurwanyiriza natwe muri ubwo buryo bwo gushakisha umwanya wo gusenga kandi Satani n'umuntu udashaka gusenga ukumva utabishaka ahubwo ujye usenga ahubwo icyo gihe iyo nubwo udashaka gusoma ijambo ry'Imana ukumva nta peti yaje ahubwo ujye urisoma kugira ngo ujye kuba watewe ni ukuvuga ngo Satani arwanya ko twasoma ijambo ry'Imana Satani arwanya ko twasenga niyo mpamvu yumva iyo ndimana bikubihiye icyo gihe ujye ubishakisha ahubwo hari imbaraga ziba zakwinjiranye zikubuza gusenga zikubuza gusoma ijambo ry'Imana mbega si wowe nawe Satani yabaye ahamwe akavuga ati reka mbese mwangishe amasengesho mwereke ko nta mwanya afite mwereke rwose ko no gusenga atari ngombwa kuko nta n'icyo Imana yamumariye noneho ugasanga yakwimye amahirwe yo gusenga iyo yakwimye rero iyo yakwibye aba yagushoboye niyo mpamvu gusenga ari ngombwa ndetse burya gusenga tuvuge wirije bifite ibanga rikomeye ariko Satani abitwiba burya uko usonza wirije mbese uko ugasoza mu buryo busabwa bw'umubiri burya mu buryo bw'umwuka ububyibuha ariko ukubyibuha kubera ko burya buri gihe urawijuse burya umwuka uba wanyunyutse akenshi iyo tubonye mu kinyuranyo cy'ukuribuka unyunyuka usobanura abantu babyibushye ngo baba bakosheje oya si ibyo ushaka kuvuga ko uko usenga wirije ubusa ukumva uri kugenda nyine wabaye mbese wanyunyutse mu buryo bw'umubiri busanzwe mu buryo bw'umwuka uba wabyibushye iyo wabyibushye rero bw'umwuka ufite n'imbaraga zo guhangana n'izi na Satani uburyo ibanga ni ugusenga uburyo kuko twavugaga rero icyo nshaka kuvuga kindi ijambo ry'Imana ravuga ngo abantu banjye nibapfukama bagasenga
Yes, sure. Turi kwerekeza ku musozo ngiye kuha umwanya mwanya muto ijambo rimwe Josiane uyu munsi hari ibindi bintu bihangayikishije abanyarwanda n'isi abantu baravuga bati wapi ngo ziraha isubu ibyo tubona dukwiye gushaka ntabwo dukwiye kurongorwa dukwiye kurongora tuziberaho tuzabyara birangirira aha ngaha kuko ibintu bitesheje uko biteye ubwoba kandi mana naravuze gusa ibyiza ku muntu wenyine byanze ku bandi niko bivuze ko n'undi byanze ijambo rimwe kuri aba bantu bafite ubwo urakoze nanone buriya ikintu cyica ibintu byose ni imyumvire yego imyumvire y'abantu ntago uko ubonye urugo rwa runaka rwabaye ntibisobanuye ko n'urwawe ariko ruzamera hari terime abantu benshi bakunda gukoresha ngo ingo z'iyi minsi ngo cyangwa ngo nzaba ndwubaka hari amagambo bajya bakoresha nkayo cyangwa se ngo nta gikwe njya mbyumva nabyo biravugwa ariko mu by'ukuri reka n'imigisha irasumbana yego nibyo imigisha Imana iduha nayo irasumbana rwose kuko ntabwo twese burya tugenewe ibintu bimwe hanyuma gerageza ayo mahirwe niba ari bikunanira ariko wabikoze utitaye ngo babuna kabyaramunaniye uretse ko hari umuti hari dusenga Imana yego birashoboka ko wenda babikora cyangwa bo byananiye batangiye nabi munyumve neza hari abantu inzu abantu bubaka inzu inzu burya igirwa na fondasiyo sibyo noneho rero kuri ibi bintu by'ingo iyo mpageze ndatinya kuko ibintu byose iyo fondasiyo yabaye mbi ntabwo inzu ibasha kurama yaramiteze kandi fondasiyo ari mbi fondasiyo yoroshye birashoboka ko umuyaga nuza uzahita uhenura iyo nzu isenyuka rero wenda reka tuvuge ko bariya abantu wowe uri kurebera uvuga ngo byarananiye ingo byaranze reka tubishyira muri ako gatebo kuko fondasiyo itari nziza imaze kuba mbi bituma byanga birangirika ahubwo ngira ngo njyewe batarabikora babyigiraho noneho bagafata ingamba bakavuga ngo ese noneho hari ikintu cyo kwanariza cyangwa se ugakora ubushakashatsi ugakora research ukagenda ureba ukagenda ushyira ku ijanisha uhura na ni iyihe mpamvu byanze wamara kumenya amakuru ugereranyije mu bushakashatsi wakoresheje ugahita ubifatiramo impamvu ukavuga ngo ngiye uko ngiye kubaka nkaba ngiye mu rw'abandi wenda ndi umukobwa ni iki nzakora kugira ngo urugo rwanjye rutazamera kuriya ngo rusenyuke yego yego waba uri umusore akavuga ati ni iki nzakora kugira ngo nubake yego urugo rwanjye rureme numva abantu badakwiye gutinya kubaka mbisubije mu magambo makeya batatinya kuvuga ngo tureke gushaka oya ahubwo mbere na mbere dufite umujyanama ubwo ibyo ndabivuga mu ruhande rw'abantu bamaze kwakira agakiza dufite umujyanama kuko fondasiyo n'ubundi zaba nziza nitugisha inama Imana
Imana izaduha inama nziza kuko iyo wamaze gukizwa n'ibintu bizagurabisengera bikagira organization nziza cyangwa nabo byakunze bakagisha inama abo byemeye tubarebera ku byahirimye barebye amen abantu bose batazikoreye ku ntabwo abantu bose ariko bubatse ingo za senyi hari abantu bajya bavuga ngo ngo zubakwa ngo nijoro zirashya ngo mu gitondo ngo ngo zikazima ariko barabeshya ntabwo ari ngo zose zishya zirashya mu gitondo ngo zizime hari abantu babanye neza hari ngo zubakiwe ku mahoro ya Yesu kandi basazanye bagihamye neza bagihamye urukundo ruri hagati oya hariho n'amakimbirana ariko bamenye uko bayakira Imana ikabafasha kuyakemura abantu nyine niyo mpamvu wagishije inama Imana fondasiyo irabonetse n'akantu gato kabaye reka natwatundi tuvuga ko twabaye tuvuga ngo gukomanyanga amahembe bajya babivuka izo niba zakomanyije amahembe ariko kubera ko bagishije inama Imana kuko bagize igihe cyo kuba imbere y'Imana fondasiyo yabo bakayubaka neza bituma bongera bakabyubaka twatuntu tw'uduhembe tukavamo urugo rwabo rugakomera ndabashishikariza kubaka ingo ntimutinye gushaka mwabakobwa mwe mwaretse gushaka abagabo ndabizi hari abakobwa benshi bajya babimbwira akavuga ati ntabwo tuzashaka abagabo abasore nabo bakafata imyanzuro ngo ntituzashaka abagore ariko mu by'ukuri ntimutinye ariko hari ndavuga aho ngaho niga tuvuge ibintu muri rusange ariko mujya gukizwa ni ikintu kidasanzwe burya imihamagaro yacu ntabwo ari imwe kandi ngo kubakunda imana byose bifataneza nabo niwaje ku muhanuzi witwa Hoseya Hoseya imana yamuhaye umugore aramunanira azindaya ni umusinzi akageza mu masaha icyenda z'ijoro zanye n'abagabo nka batanu nyine babitunganije bamuzanye bamukuye amenyo bageze gute umugabo akakira kizabazwakumana kuki bampaye umugore bose meze gute biramubabaza cyane abazi imana imana yamubwiye ati impamvu namuguhaye ati nk'uko numva ubabaye iyo mubonye bamuzanye icyo gihe ndabyumva rwose biranababaza cyane ati kuri wumva ubabaye gutyo nange ndi kumva mbabajwe n'uko kuganya bananiye ni isomo imana pateri yange cyane ni isomo ati uko wumva ubabaye exactly nange nuko nuko numva mbabaye bityo rero kuri iyo mpamvu rero ndagutumye kuko wumva ufite agahinda ubabaye cyane ugenda ubwo kuganya nange ko ari uko mbabaye donc ibyo bigufashe kuba umuvugizi mwiza ugenda uvugire agahinda nari mfite ngendana bivuga hari ingo zishobora kuhura n'ibintu hari kese ariko ari izigishije umuntu ahora nazo atari uko ari ishyanagushije agomba kuba igikoresho cy'imana ari ukugira ngo imana yigishe abandi imugize ikibaho cyangwa ukuntu ababaye ukuntu ababaye azabivuga neza mani hari icyo bayikoreye afashe byoroshye kuri kwizera mama Charlotte hanyuma mama Charlotte ijambo rimwe twerekeza ku musozo ni igiki wabwira abantu hari ikindi gihangayikishije abantu abantu bari kureba ibiriho mu madini atandukanye ibikorwa n'abashumba ibikorwa n'abapasiteri ibikorwa n'abavugabutumwa ibikorwa n'abakirisitu batera imbuto abantu bamwe baravuga bati hariya turagiye kumara iki abandi bantu bakiri bazima mu b'abakirisitu bakavuga bati ariko mwana ubu koko bizagenda gute ubu tuzongera kubona bakizwa ariko imana nzi ko ihari aba bantu ni impande ki watanga ubutumwa kuri aba abantu rero bashaka kubaho nk'abatari mu isi yego icyo mbakunda barashaka kuruhukira mu isi kandi bakaruhuka amezi menshi cyangwa imyaka myinshi barashaka kubaho nk'abatari inaha yego da ariko mureke mbabwire akantu gato izo mbuto uburira mu rusengero ujye umenya ko no mu muryango wawe zidahari kandi imbuto uburira mu rusengero ujye umenya ko no mu rugo rwawe zijya zibura urwo rusengero abantu badashaka kugarukamo kubera ibyo babona bajye bamenya ko rwubatse ku mubumbe w'isi
bishatse kuvuga ngo ikintu cyose cyubakiye ku isi kuba cyagumana c'est pas grave n'iki gifaransa kandi nta gitangaza mukuri kuba umuntu yavuga ati sinshaka gukizwa cyangwa se mana bizagenda gute tugatangazwa n'ibibera mu rusengero ntidutangazwe n'ibibera iwacu ntabwo mbyumva ko abantu bafashe itorero wagira ngo riri ku wundi mubumbi ariko bamenye ngo ibiri mu itorero byose nta birenze kuko ryubatse ku isi kuko ryubatse ku isi rigomba kubamo abagome kuko ryubatse ku isi rigomba kubamo inkozi z'ibibi rigomba kubamo abicanyi kubera iki riri ku isi kandi Yesu avuga ngo Imana ijwi rivuga ngo ugwiriwe n'ishyano wasiwe kuko umanukiwe n'umubi iryo torero kuko riri mu isi naryo rigomba kubamo umubi inama rero natanga aka kanya ibyo bahuye nabyo mu itorero nibyo natwe twahuriye nabyo yego kumwe ubona uhura na stress mu kazi ariko ugakomeza gushinyiriza kuko urikura ugakuraho amafaranga ubari nakushinyiriza mu itorero kuko urikuramo bugiye yes gose yego harimo iby'umwuka ushinyiriza utuye umugabo reka ngomeze mwihanganira ugakomeza ukamwihanganira amafuti ye kubera icyo umushakaho ubari nakushinyiriza muri korari kuko uhari kwihanganira Imana irakubona yes kumwe wabyaye abana bamwe bakaba indaya abandi bakanwa abamwe burumugi abandi bakaba abajura ariko ukaba nta numwe urirukana bose ukaba batungiye iwawe bari nako ushinyiriza mu murimo w'Imana ahubwo mugira ikosa ryo kumva ko kuba mu itorero wari bamutari bamo ntacyo bivuze kandi birakivuze itorero ni urugo rw'Imana umwana utaba mu rugo aba ari icyomanzi ari icyo ntazi ari ikirara yego ni nako Imana idushaka mu itorero rwose kandi kumwe abana bavukana bagenda baregana yego nk'ubu hari igihe nta hayeva ayivani akavuga ma toto toto ma fisi fisi ma fisi fisi ba shabideni bari kunyisanzura aho bandegera bashondana kandi mu kanya gato bakiyunga ni nako bombari mu itorero twanasenga ntizizashira yego ntabwo bombari bombari zarangira ntabwo duteze kubana mu mahoro twese ahubwo njyewe numva buri wese n'icyamujyanye acyo akwiye gukomeza yego uri kumva kandi muri uko kuba mu itorero ntabwo dukwiye gutumbira abantu kuko atari bo batuzanye dukwiye gutumbira Kristo wari tuzanye umunsi uzabona habaye utunama two kukurwanya usibuke ko Kirisito atigeze yicarana nawe bakurwanya ntarimo bakugira nabi ntarimo bakuhemukira ntarimo Yesu ntabwo ari muri abo amagambo mabi wabwiwe ndashimira Kirisito amagambo mabi wumvanye abantu mu magambo bitutsi bagututse ndabizi neza ko uyu mwana nta gitutsi cye cyari kigikundi ntagakirimo ubu njyewe mubamvuze nabi uyu mugabo icyo gikunde ntakirimo mubamvuze nk'inkuru mbi uyu mwami ntabwo yabikora mubamarabitse uyu mwana wanjye ntari nabyo yakora amina amen mubagira udutsiko tumeze nk'imifungo y'ibijumba y'ijana udutsiko uyu mwami nta nakamwe aricara kubw'iyo mpamvu rero ngomba gukunda itorero nkakunda abariyobora nkakunda abakirisitu kuko ineza y'Imana ihera mu bworo bw'ikirenge ikagera mu gitwariro nkahora ngaragarwaho n'ineza y'Imana ikibazo rero si ibibazo biri mu itorero ikibazo ni wowe ikindi soza ndashaka kukubwira ngo izo mbuto batakwerera narababwiye ngo nibatakwerera imbuto uzarya izawe yego ikosa ufite ari iz'abantu warazibuze ari izawe ntazo ugira ubwo uzapfa kibazo ndumva ndagushubije ubwo ndacyane Mama pasteli ku ijambo rimwe wabwira hari ikindi cyo hari ikindi cyo haleluya cyo garije se ndetse kidasize ni dini cyangwa itomero urubyiruko iyi minsi ya none abakobwa abahungu babye baravuga bati turoshye turabira hehe iyo byabwenge bitandukanye ku
akananirana ohereje umwana ku ishuri cy'Iyapanya aragiye ntagarutse baramugutumye ibintu biranze abantu babaye amabandi cyangwa umwana agiye kwiga umwohereje kujya kubwira ubumenyi muri bwa bumenyi avanyemo agiye kuhakinga ejo uzasanga ni ibibazo hanyuma iki nacyo kiri mu bihangayikishije isi ndetse n'igihugu n'itorero hanyuma nk'urubyiruko nk'umubyeyi nk'abapasiteri ku mpande zombi ni guhe impanuro batanga icyo ni ikibazo gikomeye kandi gihangayikishije isi cyane cyane urubyiruko muri iyi minsi ntabwo rwitwara neza n'icyorezo nacyo n'icyorezo mu bindi kandi gikomeye kandi ku isi hose n'icyorezo kandi noneho kinakomeye cyane birahangayikishije reka wenda ne gusaba urubyiruko cyane narwo ntiburuvugeho ariko nsabe ababyeyi mu gusenga ukiraho mama ukiraho ndagusubiza ijambo ni ryawe urubyiruko biragoye ariko ikibazo nta babyeyi ariko undi munyarwanda ukuze yaravuze ngo uko muturera niko tuzakura reka ngaruke ku kantu nigeze gukora mu kiganiro niba umwana w'umwangavu agize imyaka 5-7 ari kubona nyina yambaye umucikopo ikibazo gikomeye uyu mwana azajya kumuhanura niba uyu mwana akuze asanga iwabo mu rugo ise na nyina bari muri ibi ndakumena toka mvira uyu mwana urwa zarutegura gute niba umwana akuze asanga hari ikindi cyugarije ise gikomeye ndi hano ndi nyina ndi muri ibi ziyana papa n'abanteye umugongo ari hari yari muri ibi hagize uhamagara ngize nshya uyu mwana uyu mwana turi kubyara wazaba gute naringize ngo aka kana ko nituvuga ku bana tukijyanire nabo babyeyi komeze mu byeyi ahubwo wabivuze wabirangije kuko isi rugarijwe kandi buriya nk'uko pasiteri yabivuze turi kuvuga ngo satani arahari nubwo tutamuha agaciro nubwo tutwagira butari bahari kandi azahababaza ko cyakubitahababaza ahantu haryana satani yinjiye muri tekinoloji tekinoloji ni nziza turayikunda ariko satani yarahabonye ikintu cyitwa telefoni nicyo cyishe urubyiruko ababyeyi rero ababyeyi ngo twumva kandi muranabizi ibyo uwibahetse ababwiriza wo mu mugongo imyitwarire y'ababyeyi imbere y'abana babo nayo igira ingaruka ku bana cyane nk'uko mwabivugaga ahangaha rero njye nari ntangeza nk'ubikwepa urangaruye narengiye kwibwira ababyeyi ngo nibasenge basengere abana basengere urubyiruko bajye ku mavi ariko se bo bahagaze bate abo babyeyi bo bahagaze bate imbere y'abana muri tekinoloji muri telefone mwababyeyi mwebwe byifashe bite ikintu cyitwa telefone icyo gishenye ingo ibintu bya kashikashi guhishahisha upusika ukajya n'uwasanga umuntu ari muri telefone ni umugabo wawe cyangwa ni umugore wawe arakwikanze biba byapfuye haba hari ikintu gikomeye cyane werekanye kandi nyine nawe byumve umuntu arakwikanze yikanze iki hari ikitagenda ni uko hari icyahishe bantu b'imana dukizwe no muri telefone dukizwe no muri mesaje mana yanjye hari umuntu umwe wabwirije w'umupasiteri aravuga ati rero nimushaka mukizwe n'ibya telefone munazizi mukire ati ku bwenge bwaragwiriye ati uri guceka agatelefone y'umugore urabona mwikize yabisibye kandi nugenda amasiko ujya gucekaga muri telefone yashyize mwandi mana yanjye ni ikibazo gikomeye ibi byose ndagaruka kuri cya kintu nigeze kuvuga kare ibi byose ni byo bituma tujya mu kaga isi irugarijwe kubera imyifatire yacu kubera uko turiho n'uko dutekereza n'ibyo tubamo n'ibyo dukora ukumva bategereje kuvuga ati satani ntukamuha agaciro cyane ariko nka tekinoloji ni urugero
ibyo abantu bareba ibyo bumva ibyo focusing aho n'ibyo byose ibyo byo birabangiza birabangiza mana n'ibyo ibintu abantu babitse Yesu mwana ibintu ibyo biri kwangiza ubuzima bw'abantu biri kwangiza ubuzima bw'ingo biri kwangiza ababyeyi noneho byagira mu rubyiruko bigaza cyari tanzitse none uko urubyiruko rwo nisazi muri cyane ariko nk'ababyeyi twagombye gufasha urubyiruko tubuha urugero rwiza tunarusengera kugira ngo tukure ahantu nta mbaraga tuzagira zo kubakurayo mu gihe natwe turiyo turiyo mwibanga turi bakuru ariyo duhishahisha warangiza ukagira ngo abana barananiye batakunanira batakunanira nawe umutima wawe uziko wananira none se uragira ngo bigende bite imana turayirenganya imana turayirenganya bene data njye cyo nakwisabira rero abantu nuko dusubira ku isoko mbese duhinduke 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 duhindure imyitwarire duhindure ibyo tureba mu matelefoni ibyo dukora duhinduke uyu mwaka uje ndasabira abantu guhinduka ndasabira abantu bose guhinduka kugira ngo tubone dusengera n'urubyiruko rwacu nako ruhinduke turagomba guhera aho duhinduka aho ngaho urangiwe nitwe tugomba kubanza guhinduka kugira ngo duhindure abana bacu urakoze mama ni ku musozo ariko papa nyihanganira nongera kubaza iki kibazo wenda cyo kirasa nkaho kirimo karugo ndiye ni gato ariko muranzubiza nka doctor dufite ikindi cyorezo gikomeye mu ruhande rw'abizera ugafata n'abatizera ariko cyane tuganiye ku itorero nuko tumaze kugira intera nini muri divorce kandi ishingiye ku bashumba ku bapasiteri ku bakozi b'imana birashoboka ko nta utaraswa nta gukina gitera umuntu wiye ntabwo ni impamvu n'imwe n'indi yego abashumba abashumba impamvu ubwabo bazikora abashumba ubwabo ariho bazikora kuko biragoye ko hari ikintu kibaho ukabona cyabaye icyorezo ni gute uzabona umushumba ushumba itorero amaze kudiva gusa gatandatu basa nabo bamaze kuyirana muri divorce aho ndabivuga ko nta utaraswa ndabyemera cyane ariko hari ikintu kibaho ukabona cyabaye indwara cyangwa n'icyorezo cyabukanye ni gute nzaba ndi umushumba ni gute umuntu azaba ari umushumba a divorce imwe a divorce kabiri a divorce gatatu a divorce kane a divorce gatanu kandi akomeza aterete arambagize uyu mwuka uyu muntu abashumbye azabaturaho kubaka urugo abamugana abasengera ababuhaye amaturo azaba ariho amavuta ya gishumba cyangwa azaba ariho amavuta ya divorce nibaza iki kintu niba noneho abashumba bazagenda hirya no hino na divorce na divorce uwo azashumba cyangwa uwo azayibona ngo ntazabona ko kudivorusa ari umukino nta cyaha iki kintu ntigusa ntikubaje nk'umukuru wacu kandi nk'umushumba niyo mpamvu navuze ngo wenda harimo akantu ariko abaduteze amatwi turi kugira ngo dufashe imitima y'abantu tugwaye kazi papa bo icya mbere ni uko iki kibazo ni ikibazo gikomeye bo impamvu gikomeye ni uko satani asa nk'aho yatwibye umugono ashaka kurya senga itorero ubwo ikibazo si n'umupasitori wadurushije n'umugore we ikibazo satani ashaka gusenga itorero burya tageti ntabwo ari cyane ariko si pasiteri n'umugore we bari bashinzwe ahubwo tageti ni ugusenya itorero rya kirisito muri rusange kuko iyo usenye iyo usenye ngo kubitamo umwungeri ngo intama satani ashaka ikintu cyasandaza itorero ubwo afite umupasiteri n'umugore we iyo badiborosheje bakoze ikintu kibi cyane kongeraho ngo rimwe kabiri kane gatanu kibi cyane inshuro nyinshi cyane njye tumaze ntajya inama mbere yuko bisobanura cyane nuko umupasiteri ufite ikibazo rero akwiye kwihangana agashinyiriza akemera niba ashaka azagwe na interetasiyo abe kudiborosa kuko impamvu yo kudivorusa yo yaboneka zanaboneka ku bw'inyungu z'umurimo z'itorero rya kirisito ku bw'inyungu za kirisito umuntu yakwihangana agashinyiriza pe agashiriramo akihangana kuko kudivorusa kwe gusenya byinshi aho hantu hakomeye satani ni ukuvuga ngo yakoze ikintu gikomeye cyane kibi kiranababaje ndetse n'abakirisito n'ubwo wenda bashobora kuba baseka abapasitori badiburushije
Basigo muhamagara uyu nuyu yenda uri hejuru gatoya yindi bizwe gutyo ariko nabantu bwo iyo habaye divorce ku pastoro ni ikintu kibabaje gikwiye kubaza na Kristo ubwabo bikababaza ahubwo bakajya ku mavi bagasengera uwo muryango wo pastoro usenyutse ndetse bagasengera ku buryo ikintu kitakomeza kuboneka mu itorero ry'Imana ariko ni ibyago nabako twagize ibyago twagize ishyano twagize ibyago mu itorero rya Kristo Ni preguntas algo breve que tu dices ya hoy ni ninguna ni ikomeje bitubabaze nk'abakristo tubaze mu paso wa devolushije giye kuba impamvu yo kwishima no kwa ngo eh nabone nk'abandi bose ni munani yewe eh we yigisha ni munani twe kubaseka aho bitubabaze tubasengere nuko nabivuga jewe ni ibyago itoro ryahuye bakunzi bacu kandi bavandimwe muri Kristo ndetse bavandimwe mu buzima busanzwe twari mu kiganiro twavugaga ibyorezo bihangayikishije abantu batari bakeya ahuri byakugezeho ibitarakugeraho ibyubonesha amaso yawe ibigutera ubwoba twavugaga ariko umwanzuro urimo nuko ari ukubwira ngo wizere ukomeze usenge nawe udasenga ureke kwizera ibyo ngibyo wikunde kuko nyuma yo kwikunda nyuma yo kwigira nabi ntawe uzakugirira neza n'uwiyanga ntawe uzagukunda banza wikunde we kujya mu magorofa we kujya mu mugozi ibiriho uyu munsi bibabaje ejo bizarangira biguteye ubwo uyu munsi ejo hari bihumuriza uyu munsi hatemba amarira ku maso ariko ejo hakaza ibyishimo nagira ngo mubwire ko humura komera umutima Imana irahari kandi ibyorezo ntago biruta Yesu kuba amina reka dusoze reka dusabe Mama Charlene adusende amina turakubashye Mana kandi turakubashye haleluya twaje nk'ambasaderi bawe kugira ngo duhumurize isi haleluya twaje kubwira abantu kudapfa twaje kubwira abantu kutameze nk'abantu kandi twaje kubwira abantu kugira ibintu bitabina yego twaje kubabwira kuruhura abantu kandi twaje kubabwira kugira neza bugacya bukisha imwe mana humure ryawe rigere kure yego papa humure ryawe rigere kure mana Yego aka kanya bumva iki kiganiro amenye kuri umwami kandi uko ari imirimo ikomeye ku buzima no ku bugingo bwabo ntutuze ntuceceke kubw'isi uruhura barushye uhumuriza abababaye ubu umugabo w'abapfakazi ube se w'imfubyi abatagire kubarengera kumugisha ababene data ubwenge n'ubuhanga n'ubumenyi byagukire muri twe kugira ngo duhaze tube ibigega byawe kugira ngo abantu baduhembuke uhe umugisha umuntu wese wagize uruhare mu kugira ngo iki kiganiro kigere ku bantu kandi izi mpuguru ziherekeze zifite imbaraga kandi zifite ubushobozi zigere ku bo zagenewe urakoze icyubahiro n'ikintu cyane mu izina rya Yesu amen imigambi yawe